Hello, tugiye guteka inkoko mu buryo bworoshye cyane, buri muntu wese yayiteka, aha ngaha nta bintu by'ubuhanga buhambaye burimo. Ikintu tugiye kubanza gukora rero, ngiye kubereka uburyo bwiza bwo kuronga inyama izo ari zo zose. Ushobora kuzirongesha amazi washyizemo vinegere cyangwa se washyizemo indimu. Aha ngaha rero ngiye gukoresha vinegere. Ngiye gukoresha vinegere utuyiko tubiri, noneho nisutse muri aya mazi, hanyuma ndi kubivanga, hanyuma noneho nindangiza nshyiramo za nkoko tugiye guteka. Ntabwo ari inkoko yose, ahantu nagiye kugura nashakaga amatako y'inkoko gusa, niba ari amatako, niba ari amaguru, sinzi uko nabivuga. Hanyuma rero nizo ngiye guteka. Ngiye kubanza kuzironga muri aya mazi nasutsemo vinegere, kubera ko hari inkoko ziba ari iz'inzungu, hari inkoko usanga zimaze igihe kinini muri firigo, hari izo usanga nyine biterwa nyine. Ni byiza rero ko inkoko cyangwa se izindi nyama zose uzironga ubanje gushyiramo indimu mu mazi ugiye kurongesha, cyangwa se ugashyiramo vinegere kugira ngo yice za bagiteri na za mikorobe ziba ziriho. Ukazironga neza ukoresheje aya mazi. Amazi ya mbere iyo umaze kuronga neza urayamena, warangiza ugahita ushyiramo ayandi mazi, ariko ntiwongeremo vinegere cyangwa se indimu. Ukongera ukazironga mu mazi ya kabiri nta vinegere wongeyemo cyangwa se indimu, ariko mu mazi ya mbere ukazironga ukoresheje indimu cyangwa vinegere. Uko nguko ndi kubigenza, ukazironga witonze. Nimara kuzironga ndazishyira ahantu zumukemo aya mazi, hanyuma mbone gutangira kuzitegura kugira ngo nziteke. Aha ngaha rero niho nazishyize, namaze kuzumutsa. Noneho icyo ngiye gukurikizaho, ngiye kuzisiga uturongo dukeya. Ngiye kuzishyira muri iki gisorori nateguye, ngiye kuzishyiramo uturungo dukeya, ntabwo ndi bukoreshemo ibirungo byinshi. Uburyo ngiye kuzitekamo, ushobora no gukoresha amavuta n'umunyu gusa, ntugire ibindi wongeramo. Ziza zifite gu nziza cyane iyo wazirongesheje ino ndimu cyangwa vinegere. Hanyuma rero aha ngaha nshyizemo umunyu, hanyuma nimara gushyiramo umunyu ndahita nshyiramo ikindi kirungo. Ndashyiramo ikirungo cya paprika powder, ndashyiramo nk'ikiko kimwe cya paprika powder. Hanyuma noneho nindangiza, ikindi kirungo ndi bushyiremo ni black pepper. Ndahita nshyiramo aka black pepper nako gakeya, katari kenshi cyane. Hanyuma noneho nindangiza ndakurikizaho no ndashyiramo amavuta, ndashyiramo utuvuta dukeya, ntabwo ndi bushyiremo amavuta menshi. Hano ngiye gushyiramo amavuta, nakoresheje amavuta ya olive, nkoresheje ibiyiko bibiri by'amavuta ya olive. Hanyuma ndashyiramo n'ino starch y'ibigori. Ushobora gukoresha starch iyo ari yo yose aha ngaha, cyangwa se waba utayifite ugakoresha ifarini y'ingano, akaba ariyo ukoresha. Murabona ko nayo atari nyinshi, ni nk'ibiyiko bibiri. Hanyuma iri ni igi nongeyemo. Igi rimwe riba rihagije, si ngombwa ngo ushyiremo amagi menshi. Noneho ikiba gisigaye rero ni ukubivanga, ukabivanga byose. Za nkoko rero tugiye gutangira kuziteka. Namaze kuzivanga, ntabwo nigeze ndindira ngo ntegereze kwa kundi umuntu abishyira wenda nko muri firigo bikaba byararamo, cyangwa se ugategereza nk'amasaha angahe, kwa kundi kubimarina gutyo ugahita ubiteka, nabyo ntacyo biba bitwaye. Rero ngiye guhita mbiteka kubera ko nihutaga. Ngiye kuzishyira nyine kuri ino tray. Murabona ko nabanjijeho kano gapapuro ka aluminium. Kano gapapuro ka aluminium hari utwo usanga ari pirate, waramburaho ikintu wakoraho ukabona karacitse. Njye bundi nkunda gukoresha twa tundi bakoresha mu kubekinga.
kubera ko ahangaha n'akangaka ka aluminium hari ukuntu nyine wenda utinda nko uzimaza nk'igihe kinini mu ifuru wajya kuzikura ugasanga zafasheho. Ni byiza gukoresha wenda twa tundi umuntu akoresha baking. Akangaka hari igihe usanga ko waguze ari pirate ugasanga bibaye bibi. Rero iyo wakoresheje akangaka nk'aka kanjye, iyo zimaze gushya ntabwo uhita uzikuramo ako kanya, uzireka zigasa n'izibora, noneho kuzikuraho zomokaho byoroshye. Zomokaho byoroshye iyo kano gapapuro usanze ari agapirate. Kano gasosi kari gasigayemo nyine ngiye kukagenda nkanyanyagizaho hejuru rya gi nari navanze na ya mavuta nasizemo. Hano ko hagiye hasigaramo akantu gasa n'agasosi, ntabwo nkamena rero ngiye kunyanyagizaho hejuru, noneho ubundi nindangiza ntangire guteka. Ahangaha rero tugiye kubiteka mu ifuru nk'uko mubibona twashyize kuri no tray, tuba tugiye guteka mu ifuru. Ahangaha rero ukuntu turi bubigenze, ifuru ubanza kuyicana mbere, ukabanza kuyicana mbere. Ikindi ngiye ndabona ahangaha ndakoresha iminota myinshi, ndakoresha isaha yose, ndateka kuri dogere Celsius 180, ndaziteka isaha yose, ntabwo ndi buziteke munsi y'isaha. Hanyuma rero turategereza isaha yose irangire, noneho tubone kuzikuramo. Ubundi ushobora kuziteka hagati y'iminota 40 n'iminota 60, hejuru y'iminota 40 ziba zahiye. Ushobora kuzikuramo hejuru y'iminota 40. Inyama zacu ngizi zahiye, ukuntu zisa, murabona ukuntu zisa neza, ntago umara umwanya munini uzitetse, uzishyira mu ifuru, warangiza ugategereza yuko zishya ukajya mu bindi byawe uba washyizemo iminota. Nicyo cyiza cyo guteka mu ifuru, ntago bigusaba kwirirwa mu gikoni cyangwa se ngo umare umwanya munini. Bye bye, tuzasubira ubutaha. Mwibuke gukora subscribe, like ndetse na share.